kugira ibintu ntubyumva ubwo se koreka nabikubwiye ndubyumva kuzinira nabyumva turukora witwaraga nkuru rogo nyitondere ndutangire kunza nawe magambo yameze gucyo urukubyumva ahubwo kibintu kukubwira niko bigomba kugira aho ugomba ngubwire urukubyumva ikibazo ari umukobwa najyamanye nawe yarambwiye ngo ndaga kijya mu kwezi ngahumva ubuzina nje kuna mutikuye ubwo bizagenda gucyo nawe sari umukobwa mwajyamanye Jera na Joshua mwa. Murabi kora gucya. Kora bikuze twambaye n'ubusa. Mana yanyu. None si. No kumba kwa ari umukobwa wo mwabikoze nanye ngabana rabikoze. Oye njewe ibyo ntago binteye agahinda. Ahubwo gahinda karanga. Hehe. Je na manutse kimanuka. Nana gakingirizo nakoresheje. Usigara. Ukuvuga ibintu urahingiye kukubwira nanye ndagakingirizo ko nakoresheje. Njuru urukobwa none. Je rwari rusana nawe. Hari kugwara ruteye amabengero sibyo kugwara rufite urubuno warureba ukumva ugizira ahubwo sumva ngo ubwire njinye kibyo bintu byose twabikoze tuvukana urangurikirire mu rumuna wa nuzi ubwo ngo ibaze nawe none ibaze nawe kaka tuzanya buzukuru babiri none mama ndabwa duhahiraga ngo duhe ibyo duhaye none tubaye bane muri inzu noja njinye ndi kukubwira nyine ngo mama agomba kuzana imitungo akazitwandikishaho yabyanga tukamukindura umva ngo bajure mu muntu w'umurara tujye muri Kongo umva nyine tujye muri Kongo dushaka umuti mama bamuri njye nago naje muri Kongo njya kuja muri Kongo njye gushaka umuti gwa mama na gushakira iranda na chometse ikava kwize yende ukubwira inama nzima reka dushaka umuti tuguhe mama urugubyumva twere tumurogeshe ariko mama imitungo tuyisigarane naza ndanyibwirisha ubundi buku azari kunyishura amafaranga yanjye ngubu ngubu urebaga igihe cyose gishize ndi kumubwira ngo anyishura nyishure ahubwo karanyihamagarishijwe ngo vayo hano ndi kugushaka ni gatinde karambona yo emeze bite kujyango neza bite bimbwire rero kuyanyishura ikibazo cyawe wabumvishe Icyo kibazo cyawe. Kiye kibazo simbi. Icyo kibazo kanta no se ibintu urare ka nkumbwire. Uzuko nare na mafaranga yose nkunimo ushatse wahita yandike. Injanze nyako ko arasaze. Ako uzamakuru mfite. Uzamakuru mfite. Ngombira ayo makuru basa. Heka tse ngo we tubanze twiyomera nyako nta deni ngusigayemo. Urarimba moda ibihumbi 15 byose si wabijyana gucyo ngiye. 15 uzuko. Gabanya umunwa ubwire yo ngo. Njamakuru ngufite arenze ibyo 15 ni zina gy'Imana. Ako bro uzuko ndi mu bibazo. Reba umujyango wacu ikintu wabaye. Kila ni gisebo cya mbere na mbere none nawe akugira ngo uzunyishura urukunza kandi njyewe mfite amakuru kugira ngo ibyo bibazo mubivemo none wayambwiye rero okay twemeranye ikintu kimwe ndikugusaba ntago ari ibintu birenze yingo twemeranye ko ideni ngufite yarira ko iki yarange ariko zaba wagiye ugabanya ubunwa kunge na guhaye pasa ya mushiki wanje nta nubwo ndino kugukemanga ko yiranda ari wo ndabwira papa kandi ntago uri kumwemanga singe nakoze iki Kushobora kuba arateye system. Niyanyanze. Papa uzi ibintu yankore. None kibyo utabimbwiye kandi ngena rwahe passe. Ninda bikubwira sinari ndakubona. Akubonjuri nibyihone reka bakwangenye. Akasha dum dum. Ibi bayo makuru. Twemeranye iki nyine twemeranye ikintu kimwe ngiye ngwa makuru. Uratwara bitanu. Akareka makuru yange nago ayapfobye. Ngo nari bimbereza ayo makuru. Numva yadafatika. Ya rakafatika ra. Umva mumbwire. Uyabona babahungu. Bara mukabande. Bila bikugisa ibyo kwa nyina butarure. Ibyo sha. Akira. Sukumberezwa mukono kugura amariri. Banza nyina wumve. Biri ubundi kari ibiko gikobizwe mu karitsiye. Ikindi cyabivamo no ki. Umenye nuya menya ko nawe urahe tubyifuza. Kabira ni cyo. Uzi ko. Ahubwo nuko meza kwa muri ibyo bintu ndakintu tuzagera. Ariko mama kokomeye. Ko ari uwa zamani ko ari uwa kera. Ubwo uko ari umuti gwa mfata rugu. Ahubwo umva ngo ubwire. Ngewe ura mukobwa wenda reka nzu biyinyuma. None ura mukobwa ukumbira ngo hari byo twakoze ndabwa kijya muri bya bintu byabo by'ukwezi ngo yumvaga mu ndara kanduka ari kugenda ngewe rero yamamagaye ndabwa mu ndabwo nderaga inda ibyo bintu ndubimbwi nje twahano janye no kwa muganga rero kugira ubyeme wajyanye n'umukobwa kwa muganga muri pimisha bana nyuze no mu banda ko ndabwenge kugiraga bya bintu bitekereje gute nje no umwana basa nafite namatwi ngameze nka gipusi nje niyo mpamvu nje biri kunera ni nini ntabwo rero muri kuri umujyango tubyaragaho nafite amatwi nga gipusi Nusubwo wabigenze ukora ubushuye bwa mfashe. Umbase. Buretse umba ngubwire. Umbase. Ndiba umbase arakanura yagiye kureba ndakabuze. Wanje warangiza uko. Nyinumva inama nzima naguha papa yarapfuye. Mama nawe reka tumurugesha pfe. Ariko mwe gwamuga numa mu wamukindo. Twe tumwice iyi nzu uzafata hani imbere nanye ngenda nyura inyuma. Oya mbagwe nje nzafata inyuma.
Oya. Ushura hasa nukaka kiki. Oya. Oya. Nibu tabishaka. Namibira mama. Nibu tabishaka. Namibira mama kwa ruge kumurogeshu. Hine. Haruwa uza nyi itachere. Mugira kwa rinu mkonga wa jama nyenawe. Mwembe kwa rinu mwamba enu msa. Muteri. Ariko njewe minu wago nabdi hanga. Mana nyagasa. Mana. Mwarika kunda hiri kirunguri rako. Kichi bazu. Jenda kwa nabdi hanga nila. Kumbuka. Wakuza kumda hiri. Hapa ana watajiraba njira. Gwase. Arine. Mukobwa wanje wakwihangana kuzi ko ngukunda koko ukambira iyo ndaninde wayiguteye kusongwa nesa mubwira akuso ufite ke kibazo wahavuga komba na muri kurebana ariko muri gushinjanya nime mwaziteranye pa nagusubize nakubwira imutume ndakara mu gwabarira cyangwa ngo niteze abantu niteze rubanda mu muryango wo kwa kinuma da muntu numwe wigeze abyari nditagira nyirayo. Ii, papa ni kukubwira musubizo waguteye iyo. Nawe ndi kukubwira. Wamubwira. Papa ni kukubaza ni ndo waguteye ino. Kumbwira babutara banabi. Cyangwa mbirukane mugenda mje gushaka abo bantu babateye izonda. Wamubwira. Wavuka. Eh. Papa ukomeza umubaze. Koko ariga mana koko mana wa murana ndiye. Ubu koko muri mushaka konda ari kirungurira. N'uyu nguyu ushaka gutera papa kirungu. Mana nyagasani. Ayiga Urabona urabinsize yangegera ndirushubwiza singo umusore ndashinguye papa ndamubwira ngo rero muzehe kinuma mereza uramukobwa umwe ngenda mukundaga uzi ibintu yankoreye yaranze yingo nanjye ari njewe nari kubyanga kuko ntabwo urimo umugabo wowe watunga mushiki wanjye ariko rese tuvugisha ukuri ariko nubwo wenda muri iki cyaro cyacu ari njye muntu urabona ni njye muntu ubahagaze neza yego ako mushiki wa sinaho nabura kutamutunga manye ako nawe ujureka kukuza ukomeje kumbwira ibintu by'umwanda okay sawa urabona mbagwe uramubona wareka gukomeza kumbwira biri abigorjimwa ariko kandi ariyo makuru nkuzaniye ngo yambereze mbagwe na rubanda nibo bateye basista wabindi ngo mbagwe na rubanda nibo bateye basista banyu inda akuzawe makuru hano ni gena yakuye ariko zaba nge rero naketse ko rura rumogi urwumva ariko rusigara rurabongoza mukavuga ibintu bidahuye buri iyo ufashe rubanda ugafata na mbagwe ukareba na mushiki wanjye ari ne ukareba na nuzi buri rukabana koko ibyo bintu byamacinga urabona mbagwe No, njewe urumva. Umva ubwire. Ugira ajya kunywa rura rumugi. Ugira abanze kuremba zo cyawe mani. Reka nze ngubwire bro, sibyo? Ibintu uko umwire bihagazeho? Mani umeze nka vie wawe bro, umeze nka vie wawe. Wabona kuno mani. Ibyo bintu ngiye kubikora ubugenzuzi. Ni nzangari. Urabisi urabikwe. Mani bro nagujunyizera. Ibyo. Umva takazo. Irangegera ngo nimbagwe na rubanda. Njewe none mbasha ngo narindi. Nge narindi. Waruri. Bari kubikora. Je mbaguzi bino foraga. Ndiwe ndiwe. Ndonda gona yihereram. Manu na GS bro. Ufundi ziko nange nagiye ho. Uko wabigenza kose? Nange narabiye sha. Nange ningende. Urunyumve. Eh? Mama yari yarakubwiye ati rubanda mwana wanjye. Kari wewe mwana. Ushaka kubikora. Nange ndabivuga ko no warabikoze ari no kubura no mu kwezi akabura ibintu bibi. Ntabwo nderaginda. Kandi ukujya gutera inda ninje bikubwira ngo bimbwire. Cyagiye twataga nijo na kweti rubanda kuri gukomeza kujyana na uriya mukobwa ukabura kumva ukumukira gitagaseka wo rekera ariko ndeka nkubwire urangwa na from iyo bikuna meze urarubonaga ukirubona ukirubona ukumva nyine bishagarira birazamutse ndakwiya utangiye kuza n'ibintu bitari byo kumvikana ikize ngewe ngubwiye ko ndabwira mama ko ari wowe wateye ndi wayiteye wowe ariko reka nkubwire reka mbabaze mu byukuri ubu ngubu umwanaga mumariye iki koko wowe umariye iki mama mama ari kukubaza ngo umumariye iki weho mbagwe umariye iki weho umumariye iki kari rubanda ariko njere ntambere ubwawe kori wowe ufite ubwawe buna bwanwa mama yaravuze ngo narabuvukanye reka mbabaze mu byukuri mushaka ngo nzapfe mbagwe ashaka kugira uzapfe uziyahura ndeka rero wavuze ngo rubanda yavuze ngo ashaka kukurogesha rata ma reka nkubwire njyana nagukunda njyana n'intumbago byose yambwiye nahita nzi ko ndi kubona muri gukuzinda gusa niba ushaka kugira ikintu mukora aka kabako kanje kazanaragaburira kuko paka muza nyimpfe ma reka nkubwire rata ahubwo irakopera yo kwa barutoroma yo kuba ari kwiyandikisha muri kopera waje muri kope ukazatwubakira inzu nzaje ndakoteza igisi mwari ryogo ryo
None se ndamafaranga gufite papa ndiragusigiye amasambu. Ayi wewe. Ha. Ibintu kwari ibyongerwa. Iyo sambu ndayigurisha, nyigurishize ibigwaki mungana guca kumeza guca utagize ico mwiza utagice mu maso. Banje mbonaga nje wanarabyaye nabi. Kubyara gusaba na guca. Ukari ndaje gusaza twaza na. Dore mbe kugura udushimbo, co ngahaguruka uje kuvuma. Ibi nibi. Ariko mangaza ndanye ishimo bidahiye. Niki ndaza bibihiye nareka kugura ibihiye. Hari bishimo bitaga miti yo. Manje nawo ndi kumubwira ati rero mbagwe dore mama yaje gushakisha icyo kujya. Reka reka tuje mu rutoki tube turahinga tukure gara amateke. Rwanda. Wewe njye ndi gukura amateke naje kubatunga mama kare uzadutunga. Wagira ngo ni ingumba y'amatwe kinacho n'icyakwije uburebure. Kiranga kiranga no gukura amateke. Kandi njye mubwira mbagwe. Cyane namubwiye ati ma. Kandi surukura barwa. Nimukomeza kunsembura mukatsambanyiriza ubwonko bigeza. Nzabato mbagwe nje yanambwiye ngo rubana ngo tugabatse ngo tuje ngo mukabyiniro nje ndango asha no kubyinira ndaye inde ariko mbagwe kwa rubanda kurusha ubwenge kwa andusha ubwenge si ubwenge bwanje si wambwiye ngo barandoze ngo ubwenge barabutwaje barabuyoyo nkubwiye barabuyo manje reka mubwiye ibikorwa biri kwigaragaza rubanda aja kuvoma manje reka nawe mbagwe aja gutasha nje rero baraje kuvoma mama nje rero naje kuvoma uyu mukuru wanje aha naye ndabwo nojya gutasha rubandari umwana mutoya nutasha ariko nje ubunje natasha nje ko ndu umwana ako ma kubera iki watumije mvuka mvita ubwanwa ukabyemera ndubwogosheshe tukiri kwa muganga utumaga abantu bavuga ngo ndi mukuru kandi mfite imyaka mike niba wagicucu wagicucu Jana kubivuka byose cyane. Jana kubivuka. Kuno tumeze ucora aho kugira. Njye kubivuka. Ndabwo wabwira ngo guteye isonda. Ndakubwira. Mumbira abantu bateye isonda. Ndakubwira. Papa ari kumva bazari bwo gukora. Ndiwirushe. Ndiwirushe. Wese kandi teye turutse. Eh, ndiwirushe. Eh. Nguzani ya makuru yasongoye ngicumu. Yari kungurumana mu wagara no muri. Kagira ingurura no muho kuyibara. Ndiwongere kubabaza ngo nibandi babateye nda. Kuko wayizi bateye namumenye. Ni wowe wese. Ubagonda gushishano zini yangegera eh mungu wawe zaga ni ubwiye makuru yose n'ukuru wawe amubenze arangiza ukakanura ayo masi eh ngo ndagwe yagutuki eh ngaho ni mumbwiye urabakazana banyarutabu urabizi umva ukundo byagenze muri na misi uziko ngo ndahura nizo ngegera ngo ndemeje ndemeje ngo ndemeje amukambwa wawe ngo umwe ngushinjobe kire kwikaraga kimaze kumwugo rumogi naho ubundi mwa Njenge kubivuga ma bivuge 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 majemba gwenje narugo ino byo kubera njemba go yananyeretse ni mugoro yanyeretse ubugabo bwe nje yambwe ko kwakuza gushaka kurongora ashobora no kuba yararongwe tutaka abantu ashobora kurongwa ndabona nyirabutaru ariko mushaka kugira ngo nzishuje chatumye babyara ko Majere ka mungiru zicuza icyatumye byaro yunguye rubanda aho gazapfe nge ngumane nawe kuko nge ngo jewe mpfe ngo mpfe jewe mu mana uri kuvinge ibyo mukuru wawe yakwirira ni yicari jawe yicare kwari cyo mubwira ngo yicare ngunguru rukuru rwaje yicara jawe karo gifite umugongo muzima twa dufite imigongo mizima imigongo mizima araraga wakoze iki wabyaye iki wakoze ariko mana we ariko yonde ko mizima ngamu bazima Jawe. Ariko urukuduhingisha kira kinyandaro cyose si wiri ushina myaro. Ariko magwabuga ni kwamba bijya n'ibyo. Ibyo n'ibyo. Naga abantu babaga baje burashe guhinga. Nasuka mu mazi kibukambira ngo nje nje guhinga. Ntagira imyate mu maboko. Ubiganza. Ubwo ramukomba ugakaruhije nje nzamurongora rubanza. Ikigaragaza umuso. Ma, ikigaragaza umuso. Umusore wicaye ku muhanda karade ndakindakoraga. Ngo niwe bavuga ngo abo ngo nibo basore. Umva mbe. Asigaye mu mifuka za rubanza. Nyina bo nibo basore, n'abasore bakoreraga abanyina ndabwa bara basore. Ngabara abako. Ngawumva ijambo ry'umuntu uvuga. Genda kubwiye ngo muramutse mudafashe isuka hangaha. Ngwa muje guhinga imwandira ibiryo Ako mani nigendera ndago muzaba baramuriro Jero kurya gacana Harazwa nawe mba Nigende mwababa Toko Nubugende Kubi kubi Nge kwigende Nubugende Subundi makoko reka mumbi Kwari wabwe ngo uyu mwana Uko mu mazi kumara zari hagije kuri kuva nawe byaruka reka
tuvukana warambwiye ngo hari umwana wabyaye ngo wabyaranye n'umuzungu ariko nkibaza impamvu yaje ameze nkuruka we ingwa mama yavuze ngo njya kuzana amazi kumubonye tubize kwambwiye ngo wabyaranye n'umuzungu akagafite isura y'urukara byakubwiye ngo nta magambo mfitanye nawe wimbaza byinshi ngo ngiye kameze ka kadarde kameze ka kamuda wema akomeza kumvuga ngo munwa ngukuru ndagukurure gukuru ngaho nyumvira ko hereza mama inzira atambuka dutekera dubi je fete ki domuru je kuvu inde kandi kamari corona de bigute abyo dutamesa mama we sameze nkuru gabora ebe murura cha mubantu haga ah sika wa ndabo nge bimushobora kubyihanganira je wona muzi byo mbagaburira munde rero nabo bana Aho kona ni isa handabo muri kubyemera karimo babateye inda. Mutubwire papa ari kubeshya. Ayo makuru nayo kubeshya. Ni nayo guteye none niba atariwe. Wabwira papa waguteye inda. Eh, mutubwira. Umva rero. Nzi kugira umu. Ibyo warafata ukabashorera ukagira kwa nyira butarure kumba niba barabihakana kamakuru nyahagazeho. Reka nje kureba iryo shano ngo nyira butarure. Nibyo byaracyo. Aho ngo nawe. Urareba abahungu. Ngiye kureba iryo shano nibyo birarabye n'abatanze uburere bubi ahubwo nawe yangufurira ihe birirwaga bapfungatanye bapfungatanye yangufurira ihe hano ariko oya ndakibazo we zana dufumu ujye guhamagara polisi ngenje guhamagara polisi mwirirwaga rero muzingo kanje kureba n'abamenye mwamba camwe hashi mujura yenda mugaheta mu batugende Inde cha kufoma bemba. Inde. Cha kufoma. Inde. Yenzaruba. Inde. Cha kutasha. Inde. None se muzama ari kihaza. Urubura. Munda ari kunya ndakidura rera rukunyoreza mukibara. Ubuye mugitima. None se. Mama. Gukuye guhaha turabitekesha ikintu. Ndwaye impiswi. Ntabwo uraje kuvoma. Uratanga ikidomoro cyawe ndi hiswemo. Eh. Ugore nibera ho ngo. Sawa. Nibera ho ngaho mutumbire. Mwana wanda badareba urarenga hana kangira munzu. Eh, none sinzu kari papa avuze ngo tujye turayibaho. Mama, mama cyane rero mbona gakona gutureraga nawe. Eh, mama mbe. Ubona ari uburere bw'umwana. Cyane rero ngo mukore imirimo mbategetse. Ariko mama mbeje. Mbeje. Ma, njere kamubwire, njaho nje. Ntuza ni by'inkoni, nuna nkubite. Njye basi njye ndaje no kuvoma ariko njye mbagwe njye mama njye kuvukana n'uyu mbagwe njye binteraga intimba ku mutima. Ma ari kibaza koko nani mugoro bibiryo wari wateze suzi ko ari bidodo eh uko nyira nkafashe imyanzuro mutima amani ikigwa ryine igicucu ntabwo ajya gira ibaza ko bidodo kinsha ruba nani giye gufata imyanzuro ikaba ma jenda cha kuvoma pe ariko nani ibidodo byose yabyutse byo cyatsaga mu gitondo byose yabiri ninde cyeri Mama, mare kangu. Ni wewe wabiri. Inde. Ni wewe anyi. Wewe kwa kombye ira safuria. Kama ma, je kari gira no kuvo. Bana banje. Bakobwa banje. Ubuko ko mugira matwi. Eh? Ndabwo mwe mukimanuro nabahaye. Izihe ako rero papa nawe gira magambo. Ubuko ko munzeje. Eh? Ko nababwiye ngo ndakagira umusoro ubashuka. Ngwabashuke ngwaboshe ngwababwire ngo ni muryame mugaramye narangiza bubame hejuru ubuko ko byabagendekeye gute ha nyine kuntu byagenze nyine na nago yangiye hejuru yanguri imbada ndamubwira ngo papa yaravuze ngo ntiyakazagira umuhungu njya hejuru noneho aravuga ngo ni nubame nyine narubamye nago yangiye hejuru nyanyanyanyanyanyanya umuntu ungana nawe Yego. Wowe dagenze gute koko? Eh? Ari wonizeraga wandegaga namatwi. Umana wagahimba. Nosiko namubwiye ngo ngwambije kugarama yangiza akambwira ngo nakibazo ngo arabigenza ukundi kuntu bikajyamo. Ubu muri kumba ndasoni mukuramye. Muhaje tugende kwa nyira butarure nyoko bukwe. Aransobanurira neza. Shakufoma ariko mana niba ushaka kubenga abandi bagore bamwe mu dugu bikorera kudutafari bakagurira abana babo umuceri wowe birwa kuzerera ngo uzasabiriza manje ariko ngo matafari yikoreraga badashaje umva mba umbwiye gucyo ndashaka umbwiye ngo wakunyeretse mu buto umbonye mu mamesa manje wara ndereka ngubwira umuruho kwa nari ikoreraga umutwaro rwa narahinga kandi akubite suka ngashikanuza igisi hari imana yemeye ko dukurasi wewe
Amakuru. Imeza ni meza ariko ndagaje imeza. Abakobwa bawe kubashoreye. Uzaniye abashitsi mbe nyirabutarure. Naho sha mbe mama we. Hanyumazi. Ko ndi kuba nabameze nkaho bafite utubuto ukaho bashoreye hano ni kwa muganga. Nta nubwo ni bya kinyarwanda mbivuraga. Ba rero mukecu. Cyangwa bari kunanirwa ibiryo. Abana banje. Aba bana banje uri kureba mu minsi yashize ndabwo ari guca bari bameze uyu muntu bino biratunguranaga iyo wakoze nyine utuntu nyine nawe uri umuntu mukuru ibijanye nyine n'intuza ujaga kubona ukabona da iyo ufite indi byaraga ukabona kidumbuyemo nuko akaja karakura buhoro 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 ingo sha musubire yo sha ntama washa Uzi kibabaje mbere nyirabutaru. Naba wagiranga atwite nka dutatu. Se wabutambaye? Nyirabutaru uruko nyishima ku mubyimbo rikunginira hejuru ku mutwe. Ego banihora. Njewe. Weho. Wo mubyaye wabyaye umwana wakagira kubera. None. Ko ndi kubona uriko nyishima hejuru. Gutesi. Kandi ibi bintu bikaba bifite uhuriye nabyo. Njewe nkure hehe ninda. Yemwe nyagase njese ko ndigitsina gore nahuriye hehe nibi byamada abakecuru biyi misa abakecuru biyi misa ndabahungu ufite muri iyi nzu abati abahungu abahungu ndabafite beza beza bimigogo muremure numugufi utizangegera enje ngo bari bari nawe gufi none abakobwa banje ndabazanye ngo ubarere kandi izinda abahungu bawe bazi bateye babatunge babera abagore ntabwo bashatse se je bamuzehe kinuma ndabyo umuryango wiwacu ubyaza kandi ndasitagira abanyirazo ngo nje mbonye badumbekeje gucanje ngira ngo muje kunsaba twa duti two kuba abantu bajaga baragirinda bagaciragura hari imiti za kinyarwanda batangaga umwana agaterera munda nje naringize ngo barashatse noneho bazi bateye batabishaka barashatse none haberabana n'abasore bawe ako nawe uruguhompompa ariko zubara abana n'abasore banje ukumva abana banje bakira abasore aba ngaba akaba ari abagore urukumva barabana n'abasore ba none se reka ngo ubaze nasibiri guhurira he wansobanurira naje gufitaga dore nabona abantu bakuru ngaho reka tubabaze batubwire niba iki byabaye byagenze gutema mbagwe enje mbagwe enje mbagwe yagize sa Yambwiye nyine ngo tubikore. Ibiki? Uraba utagiye kungerekera ku mwana gatitiba. Nuko se mukora ibiki wahanagara mbese uburyo bwegeraga ubushano. Nje ndakubwiye ngo uraba utaracukiye umwana. Wa mukwabwa. Ntabwo namushutse niyo nose ko ari we waje kubimbwira akambwira ngo arankundaga. Ubwo se ufite imyaka ingahe? 19. Aha! Umva rero kinuma. Wabyaye amashano 19 uwanje afite 9 turaburana winyitira bakoka amashano njyewe ni rubanda ego mani sho rubanda utari wajyana muri primaire waryamanye n'uruhi ego bikira amajyirizo charofia ego Yesu w'i Nazareth chore nikoma ukungana uko nubwo mutumba rurahangara ugira ute muri kubagerekera
umva rero nyirabutari umuca umwana utari wagira ubugabo ntabwo ateraga inda ubwije ukuri no sinje ubugore nari nabugira ko yanteye inda nje wa hari ubugore mfite yego asiye uragaragaye nuko ngo rubanda ngo agira gute ni rubanda waneye inonda yarantutsa mimbada maze nuko nyine turabikora iyi nda niba izi nda niba mubizi muzigereke kuri so kuko abana banje sha yewe mana iramwe akabafite na kuraba meze na kurabangana nta nubwo bakwegerana igitsina kobwa narabibyariye njabe njari kino ntunsa Teresa ngiye kwikarabira nigiriye ku misiyoni ntunsa Teresa nyirabutarure wo gatabwa manono we uri kungereka hinga ngo ngiye atera kobwa banyinda muri risha wanyitaraza ukareba risha no wigaza ubona ngiye kugira kobwa waruzi cuza abamasa atansi yarara kumva ko njewe nifite imitungo zanje n'imirima zanje ngo abana bawe babuzi ubajana ngo ubanzaniye hano nkurira makungu dore abakobwa banje baraba hano igihingegera za buziteri zagera hano ngo zisobanure neza ibyo zakoze cyangwa zibijyozwe nje kuganira ibishano nje nyarutara n'imyaka mfite bakanzanira umukazana imbura gihe njewe mu buzima no mu maraso za perereza kagomba ntabwo turava hano na bungu wawe mukanye sini muhavu rererererere umva kintu narinzi guru umuntu w'umugabo none tsanze barabuyoye barabwijandi abana bameze bacha wirigura babunza abana wabakubita isuka bakaja guhinga ko nawo bazabyara bazavu bazaje baraguhingira ufite kibazo Reba mwene kazi yandi sankumise namazi satume na yazone ngareba ibintu hore wari ukoze se Ndabizi ma da ariko mwanyuranye mwanyuranyeho randika izo nk'hano hanze randika hasari ma buretse nge yenda nkubaze ma ma nimbagwe ma nimbagwe nimbagwe kwa mama rero izi wala uba hojenda ye izi nk'imizo gusanye Gubanze izi nk'imizo sanye ye wajende rekagarare hari ya mama mure rekagarare hari none uba ukidamurushize nyamu busa kuki utagiye kumurera kwisi egera inyuma muringani dore be uwaje no gukora iki Nagori papa watuzanye se. Dorema, dore kanze nkubwire. Reba ukuntu gisaza kingana gica ngo gishoreye ababare babakobwa kije kubabunza ngo hano. Njewe nakubwiye ngo nta magara mfite ko kubarera. Ahubwo se ma. Nta nibyo nabona. Ma wabaye muganga usiga urabyarisha. Na mumashije ninje ndigo nta nibiti zashinyagwana ntanga ko wamusaza. Ngabana bawe ngo bikiri biki ngo mukomere. Ariko nyirabutabu. Ngigera hano wibaga amagambo umbwiye. Mubwiye ngo ukisita kwa ngo ntabwa Kwa baba hungu bawe ngo nabana batoya kwimyaka bafite uko bavumbutse ni batoya ri iyi ni ntanga yawe si ubu urashe n'uhunga w'inhoki uyu ngo yangana ndo mfite cyangwa ibyo byanwa bingana ni byaroni ubanwa yaramuvukanye ako manje rero mwakomeje kwa mu bintu byo kudusiragiza mutubwira ibintu byabereye hano n'ubukwe tugiye kugira nabana bagiye kuvukira hano twishime rubanda ni bitya dore ngo yabuze ngahaja n'abakobwa be ariko wabungana n'abwe Ndikubwira ngo wigirishe wahuye na kinuma. Ni umushaka wa mwana we
Mucheke mbabaze none ibintu byo kwivaba ariko ngo mwabateye agomada ngo mwarabatikuye munsobanure mwarabatikuye nti mwabatikuye ma gereka uki yeah ijewe jana ngo bose jana batikuye pe ariko uru rukobwa rwari rufite umushuye jana uranya kura ruri no kurya imineke arabwa mwayimbada oya yarabwiye ngo bagiye kurya imineke Nira jana musanzi wawo bataruye urwina jemba namutikuye ariko nje nta nubwo jera rindi shaka ma cyangwa ndiyo wabikoreye rimwe abantu bose nge ndabwo nderaga inda nuko nyine najya jera to jera kumubwira byose jana mapa yabimbwiye cyage twicaye hano yambwe ngo yaramutikuye nawe arangiza kumutikura none aravuga ngo mu kwezi ngo bagezemo ngo hari ibintu ngo bashaka barabura nawe yabibuze abandi babakobwa kundi baravukana ni wa nyine ntago ari baravukana ntago ari wacometse wari ukumbwira cyane murakoze gusakera ma uyu mukobwa rero andushaga imyaka nubwo nanjye nakuze mfite ubwanwa narabuvuka kandi urunguru rata yari yanyweje arambwira ngo warashaje ngo afite n'umugabo ariko umugabo we ntagaje akanamujyohereza ariko barwinjiye ababyariye umusore Mama, uyu mukobwa yarwa mama yari yarambwiye ati mwana wanjye mbagwe cyeceka mbwire mama ndabati mwana wanjye mbagwe ndu umugoyi muhungu wanjye nakunze rwose nduzajya urajya mamwe n'abakobwa none abakobwa bagira ngo bafite ibintu bigukururaga nawe ukajya nyine yarambwiye ngo tujyame none ndambwira ndujya uragarama arambwiye ati papa yarambwiye ngo nge ndagarama nanjye arambwiye ngo nge hejuru nanjye njya hejuru noneho ejo bundi yambwiye ngo ndagakijya mu kwezi ndamubwira si ujyaga mu kwezi ufite icyakindu cy'icyogajuru arambwiye ngo sinzi uko babigenzaga birangira none dore sinzi ndahereye wayimute Rada ba jereka uki jewe mbagwe je n'umukuru waje ariko n'urugoyi n'umuri no kuvuga neza nagari wa mukago hari ukumbira ngo waramutiku ngabivuga neza nagari uyu ngo je na nimba ratiku uyu nguyo ari kumanuka nagari uyu nguyo wari uruko koma abwo ndibutsa nagari uyu ari mwana kirumo Yoyo umba sinibutsa kandi kandi mama aho kuzagera aba mu nzu yenyine afite abana babiri babuzukuru Ngewe narabikoze da yizi naje nje narabikoze zibyo ko ndu mwana nje yarandandoshe none biragenda bite nyina ma kereka mwere ko mwanje myaka kiba biragenda bite ma wareka kunkora umva ma emere hano arakandi tugiye gukora ko guhindura nyina mweme mweme oya tugurane mwemere umba ngubwire ruba manza zose na show mama ariko nyenda vuga unyumba urukubona aho hagati yanyu asigaye mu mwana umba bawito rubandi uri muzima noza ari kunyira gitajena kandi nyirigitwa noza wanda wamukira igisubishaka ijongana none reka umva kandi ukazima ndigushaka ngo dukone rubanda umva kandi ukazima mama na kinuma urukubyumva na muzeye kinuma nabo bosanga na Chachi, yewe sha, warurimbwa none baye umugabo.